Ni ukuvuga ngo bategetse ko turandura bino bishyimbo tugatera ibyatsi. Yakiriye umuti. Oya, ntabwo wabyakira neza. Nanjye nk'umuturage ufite inda yo kurya, kundanduza imyaka ntabwo nabyakira neza. Ku ruhare rwanjye ntabwo nabyakira neza, nkeka ko n'undi muturage atabyakira neza. Ko babarandura ibishyimbo ngo babanze wenda babagishe inama, cyane ko haburaga n'iminsi mike kugira ngo ibi bishyimbo byanyu byere. Ndakeka haburaga nk'ukwezi kumwe. Ibyo ngibyo ntabwo barirwa bakugisha inama, bakora ibyabo nk'uko ari leta. Baba ngo twebwe turavuze ngo nimukore biriya, ibyo bavuze dukora ibyo. Ariko natwe iyo dutanze igitekerezo tukavuga ngo kurandura imyaka ntabwo ari sawa, ntabwo babyakira, ahubwo usanga hajemo ihangana, ugasanga tugiye guhangana n'ubuyobozi. Twe dukora ibyo badutegetse mu buryo bwo kwirinda guhangana n'ubuyobozi. Bakunzi ba My Kingdom, nizere ko mumeze neza. Aha ni mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali, aho abaturage bakomeje kwitotombera ubuyobozi nyuma yo gufata umwanzuro wo kubarandurira ibishyimbo, nyamara byaburaga igihe gitoya kingana n'ukwezi kumwe kugira ngo ibishyimbo byabo byere, ariko nyamara abayobozi bagafata umwanzuro wo kubirandura ngo kuko biri mu biteza isuku nkeya mu mujyi wa Kigali. Twakomeje kwegera abaturage bamwe na bamwe, batubwira uko babyumva. Bamwe bati ibi ntabwo byari bikwiriye, abandi bati abayobozi bari bakwiriye kubanza kutugisha inama, bakumva byibuza icyo tubivugaho nk'abaturage, bakumva ibyifuzo byacu, cyane ko ibi bishyimbo ngo babihinze abayobozi bareba, bararimye, barasanza, baratera, barabagara, ndetse ibishyimbo byari biri hafi kugera igihe cyo kwera ngo bisarurwe. Bakavuga ko rero bitewe n'inzara, bitewe n'aho ikiro cy'ibishyimbo kigeze, ndakeka aka kanya kiri kugura amafaranga 1200 kuzamuka gutyo. Abaturage rero bakavuga ko ibi bintu bakoze, abayobozi babakoreye, ngo bitari bikwiye. Hano kuri My Kingdom tubafite amakuru menshi. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora ku nzogera, kugira ngo buri kiganiro cyose cyangwa buri makuru yose tuje kubagezaho ujye uyabona mu ba mbere. Nta kindi rero, gahunda yacu ni ukubagezaho amakuru mugahora mwishimye. Murakoze cyane. Kora like kuri iyi videwo, ukore share kugira ngo abantu bose bamenye ngo ese amakuru agezweho ni ayahe. Murakoze cyane.